hari ikintu gituma abantu bazinukwa kujya mu nsengero cyangwa se bakazinukwa n'ibiberamo akenshi ari ijambo Yesu yavuze muri Bibiliya aravuga ngo yemwe abarushye n'abaremerewe nimuze mu nsange ndabaruhura mwemere mubaga bagaragu banjye munyigireho kuko kunkurira bitaruhije n'umutwaro wanjye utaremere ariko hari ijambo rimwe yavuzemo kuko ndi umugwaneza kandi noroheje mu mutima iyo karite iyo urebye kuba pasiteri b'iki gihe usanga ntago uyibona cyane kuko urukunda kenshi rukundwa abakristo usanga bishingiye ku mukristo uko yifite ibyo rero bikagenda bizinura ba bandi batabona zamuwe cyangwa rwa rukundo rw'abapasiteri bagakunze abakristo bikagenda bibazinura kujya mu nsengero hari ijambo Yesu yavuze muri Yohana 14:23 yaravuze ngo umuntu nankunda azitondera ijambo ryanjye na data azamukunda kandi njye na data tuzazaho uwo muntu ari tugumane nawe hari cya kintu cya mbere cyo kwitondera ijambo ry'Imana kuko usanga mu ntego y'ivuga butumwa benshi bagiye bayihusha bagahugira ku ifeza Bibiliya iravuga ngo ibirori biberaho gusetsa ariko ifeza zo ni igisubizo cy'ibibazo byose noneho bo bajya kuri za feza zikemura bya bibazo byose ziri bubakira insengero ziri bubaye amaventi bagendamo cyangwa n'ibindi bikorwa runaka ariko bakirengagiza wa murongo wivuga butumwa ry'uko ubwami bw'Imana buri hafi bari baratangiriyemo ibyo rero bigenda bizinura abakristo bamwe urukundo ugasanga rwarazimye kubera ko umuririmbyi wo mu gitabo indirimbo imwe yo mu gitabo ivuga ngo nutumbira Yesu uzasa nawe bose bazamenya kubana nawe bari kubugome bitabe Yesu akenshi iyo turimo kugenda twigana imico ya Yesu nuko yavugaga ubutumwa cyangwa nuko yagendaga tugira ingeso nk'ize izo ngeso rero zituma abantu bareherezwa kumva ubutumwa bwiza no guhindukira kugira ngo bakizwe ibyo bituruka yuko twiganye ingeso za Kristo tukitondera ijambo ry'Imana ese uragitondera utanarisomye abantu bakwiye kwigishwa gusoma Bibiliya noneho simbe nkireba kuri pasiteri ngo ntiyankunze kuko nta karina nazanye ntiyankunze kuko nta maturo aturutse nazanye ahubwo nkasigara ndebe ese ijambo ry'Imana rivuga ko njye nkwiye kuba meze kugira ngo mbe umuntu unezeza Imana nimara kumenya kugera kuri cya kigero cy'ijambo ry'Imana kuko narisomye nuko rigenda rimugura rizanyigisha no kuryitondera kugira ngo ngende kwa kundi ijambo ry'Imana rwa rukundo ruzizana muri njye kuko Imana niba iri muri njye na data umwana n'umwuka wera bizantera gukundana burya nkiriwe ndeba kuri pasiteri ngo arareba inyungu z'amaturo cyangwa yashinze idini kubera inyungu ze z'ibyo agamije kuko bamwe baragenda banagongana ubu ntabwo bikiri n'urukundo mu bakristo gusa ahubwo n'abapasiteri bataje kuri ya ntego cyane y'ijambo ry'Imana ngo abe ariyo bahagurukira kuko icya mbere uzasome mu butumwa bwiza uzasanga ubutumwa bwiza bujya gutangira habanje Yohana umubatiza yaje abwira abantu nimwihane kuko ubwami bw'Imana buri hafi ntabwo yababwirije ngo muzane amaturo menshi Yesu nawe aza muri iyo ntego ni mwihane kuko ubwami bw'Imana buri hafi aho ngaho hari n'umukire umwe wigeze kumusanga kuko Bibiliya iravuga ngo yari atunze cyane aramubwira ati mwana nkore iki kugira ngo ukurikire wowe mbwira ibyo nubahiriza kugira ngo ukurikire Yesu arangije aramubwira ngo uza amategeko y'Imana ntukice ntugasambane ukunde mugenzi wawe nk'uko wikunda n'ibindi uwo mukire aramubwira ngo kuva mu buto bwanjye ayo narayitondeye Yesu amurebye amugirira impuhwe aravuga ati sha kabisa arangira aramubwira ngo rero usigaje ikintu kimwe gusa genda ugurishe ibyo utunze byose imitungo yawe ufite uyigurishe ufashe abakene hanyuma uze muri minisiteri rero tujye kuvuga ubuto ngo wa mukire kuko yari atunze cyane bahita ahonga mu maso nibwo Yesu yababwiye ngo biragoye ko umutunzi yinjira mu bwami bw'Imana
kuruta uko ingamiya yinjira mu mwenge w'urushinge ruto izuru rushinge ruto icyo ashaka kuvuga ni iki byonyine icyo kintu cyo kitwigisha ntabwo Yesu mu guhamagara cyangwa mu kuvuga ubutumwa bwiza yaje afite target yo kuvuga ngo bari abatunzi reka mbinjize bazafinansa umurimo wanjye oya nyir'umurimo arihagije wamaze kumva ijambo ry'Imana ukaryumvira wowe iyo ugezemo kwigisha icyo gukora ntabwo ashingira kuri ya mitungo kuko abenshi ubona ko aricyo kirimo kugenda cyica nakwinjiramo nazanye n'imari nyinshi numva kubera ko nafinanshije ibikorwa runaka by'amakorali by'amavugabutumwa bakwiye no kungira pasiteri nanjye nkayobora kubera ko mfite imirimo nkora nk'abariya kandi n'abandi bakambona mu ubwo bushobozi ariko ubushobozi Yesu yavugaga cyangwa ashakaga ni iki abantu nibabanze bamenye ijambo ry'Imana baryitondere niribabamo Imana izabibarimo bizatuma bahabwa n'ubushobozi bwo kwigisha abandi cyangwa bwo kubwiriza abandi rwa rukundo burya rusiza ariko ikintu cy'indangagaciro z'umukristo tugomba kwitoza cyane ni ukwitondera ijambo ry'Imana no kurigendera ibindi byo birikora buriya hari umusaza umupasiteri umwe narebye inkuru ye iranezeza cyane kubera ko yavuze ngo mbabazwa n'igihe namaze imyaka 60 muyo nkuru ye uko nabyumvisha mivuga namaze imyaka 60 nigisha ijambo ry'Imana nigisha Imana ntayizi ariko aho nsomeye bibiliya nkamenya ukuri kw'ijambo ry'Imana icyo kintu yashaka kuvuga ko ubundi umurongo abantu bakagize nuwo gusoma bibiliya bakagenda uko ijambo ry'Imana rivuga abenshi ntibayizi inama nagira abakristo rero ni gufata bibiliya bakabigira umukoro nk'uko biga nk'uko barya nk'uko banywa nk'uko umubiri iyo wabuze ibyo kurya ku munsi uragandara ukagenda nta ntege ufite iyo usoma ijambo ry'Imana ubugingo buba buzima burya bya bindi za ndangagaciro z'umukristo ntabwo uzigishwa ahubwo rya jambo ry'Imana rizagenda rikugororera gukira kugira ngo ubu w'Imana yishimire ayo madini umunyedini nashaka kukwigisha ibitari ukuri kw'ijambo ry'Imana uzamubonera kure kubera ko warisomye urizi ntabwo azakuyobya ngo bikunde ariko abenshi bigishwa gusenga amasengesho menshi ariko atarimo ijambo aho urayoba hari umupasiteri umwe watuganirije ni kera yari atarapfa aratubwira ngo kwiyiriza ubusa no gusenga ntibibuze uba kugwa ahubwo kwirinda iyo utasomye ijambo ry'Imana rero ngo ugire za ngeso za gikristo nyine zigutera kwirinda iteka uragwa ibije byose n'inyigisho zose zije urahurura ntabwo uri umuntu uhamye reka nsoreze ku ijambo Petero yabwiye yavuze arimo guhugura abakristo ababwira iby'ingeso za gikristo tuzisoma muri Petero wa kabiri igice cya mbere umurongo wa gatanu havuga ngo kwizera mukongereho ingeso nziza muzongereho kumenya mukongereho kwirinda mukongereho kwihangana mukongereho gukunda bene data mukongereho kubaha Imana mukongereho urukundo hepfo aravuga ngo kuko ibyo nibiba muri mwe bikabagwiriramo bizatuma mutaba abanyabute cyangwa ingumba ku byo kumenya neza umwami wacu Yesu Kristo aravuga ngo kandi rero utagira ibyo aba ari nk'impumyi ireba ibiri hafi gusa akibagirwa kwejejwa ibyaha bye bya kera wumva ko iryo ryo ubwo risobanutse hepfo yaho aravuga ngo niyo mpamvu ufite izo ngeso za gikristo ntabwo ashobora gusitara namba abasa n'ugendera mu mucyo kandi azagera mu ijuru neza izo ngeso za kristo zirakenewe ariko nuko tuba twasomye bibiliya tukamenya abagiye bakiranuka bagendaga bate ese ab'imana hanaga babaga bitwaye bate nitumenya kamere y'imana tuyimenye mu ijambo ryayo tuzagenda dukiranuka dusa nayo izagenda itweza ijambo ryayo rizagenda ritweza duse n'imana ntabwo tuzagorana abantu bagorana kubera ko badashaka gusoma bibiliya ngo ibayobore bagire kamere nk'iy'imana nk'iy'iby'imana ishaka akenshi baratesha buriya nkomeje nababwira byinshi cyane Dawidi igihe isanduku y'isezerano yicyura uriya uza yazizi iki
yazize kudasoma amategeko ibitabo by'amategeko ngo amenye ngo isanduku y'Imana iremererwa n'abatanji ku bitugu by'abatanji. Arangije afata igare, nizo zveti zari icyo gihe, afata igare n'inka nziza abihekesha isanduku. Birakaza Imana, uyu muntu ntazi ijambo ry'Imana icyo rivuga, ntazi amategeko yanjye icyo avuga, bituma uzagwa. Ariko bwa kabiri agiye kuyikura kwa Obed-Edom, yayihekesheje abatambyi. Noneho Imana iravuga iti ngo uhaye umugisha, uziko yamuhaye umugisha, yagera niba ahubwo umugore yamunegura, Imana igahita imuhindura ingumba agafata byayo. Birasaba ngo tugende dusoma ijambo ry'Imana kugira tumenye karite z'iby'Imana ishaka, nibo tuzaba b'Imana yishimira. N'ayo matika aba mu madini cyangwa n'ubutiriganya tuzabitsinda, kuko ijambo ry'Imana rizaba rikwiriye muri twe. Ntabwo tuzatembanwa, tuzamenya uko dutwara iyi si n'uko tuyigendamo nk'abagenzi bajya mu ijuru. Murakoze.